Yaripotize nyiri ryiriya, akambwira ati: "Ibyo narabivuze." Gusa byari ngombwa ko ubivuga. Ati: "Rwose narabivuze ubwe kabisa." Ntabwo ndimo kumuhimbira. Abanyamakuru mugira amatiko, by'umwihariko aba siporo. Umwana wanjye ntiyakora itangazamakuru rya siporo. Ni nko kuvuga Nubwo ati yarariye. akajyamo namuhana. Ati: "Rwose ibyo ntibishoboka, mubyibagirwe." Yajya mu bindi, ariko njyewe never. Hari uburyo nyine abavuga, urumva ni umumama, hari uburyo avuga, ebana, ubona nyine bikomeye. Mugenzi wacu Jarike aramubwira ati: "Ariko imvugo urimo urakoresha, hari ikibazo dufitanye nawe ko bigaragara ko watwikizemo. Bite, bimeze gute?" Aramubwira ati: "No," ati: "Calm down, Jarike." Mwebwe ntimushobotse ibintu bitandukanye. Urumva hari uburyo nyine bitigeze bihura aho ngaho. Hari uburyo bitigeze bihura. Jarike agerageza kumusobanura, ariko wumva mu mama ntarimo kubyumva. Team manager mu magambo atuje aramubwira ati: "Jarike, wowe ibyo tukubwira, hari abandi twagiye tujyana bibi bibazo, ibyo basohoye bigateza ibibazo. Uramenye Jarike, ibyo tubabwira nubwo nini na nini." Felix urumva nawe agakuyakuya ati: "Nyabuneka." Uwo bita Sabita ari aho ngaho hafi. Ariko ivumbi rya mbere ryatumukiye muri icyo cyumba. Hari ibyo ntakwirwa mvuga, amagambo amwe n'amwe, ama termes ko akakaye yakoreshejwe. Already ivumbi ritumikiye aho ngaho. Ubwo n'ubundi niba abanyamakuru na wa muntu uyoboye delegation, biba ngombwa ko bahita bavuga bati: "Runaka na runaka murabana, runaka na runaka murabana, runaka na runaka twavuganye na hoteli murabana." Muri ubwo buryo duhita twiyeranja, nta kibazo. Abantu bahita bajya muri hoteli, bajya kuruka nk'abandi bose twese. RBA sasa. RBA bakigera hejuru muri hoteli, umunyamakuru wa RBA afata ifoto, ni wa mumama n'ubundi. Bo bari kabisa. bemerewe nyine Bo kuguma bari muri hoteli. bemerewe kiriya kitu. Ahita afata ifoto, afotora karitsiye. Ni karitsiye wabonaga nyine kuko ni dobandi. Ni dobandi pe. Urumva ni Ni nk'hariya kwa Nyiranuma. Kwa Nyiranuma ni heza. Ivumbi Taifa. ritumuka. Ivumbi ritu. Hano hari akabari k'abakongomani barimo baracuranga mana zabe. Reka reka. Hey. Za Hano hari Isanze amagaraje zikubise. Aba umwanda ukomeye cyane. Kanda Bongo Man. Ni kuri kaburimbo. Hoteli se navuga ko ari hoteli? Isambe. Se navuga hoteli Ni Isambe harya? Ni hano. Urabona? Isambe. Urabona nko ku iposita hariya, ku iposita mu mujyi, ku iposita hari amahoteli meza yacu y'u Rwanda asa neza rwose. Fata hoteli itameze neza, uyishyire muri kariya kavuyo k'abantu, iriya muvuma y'abantu, iriya vibe y'abantu. Nk'iyo kwa Mama Cyakura. Urakoze cyane, nk'iyo kwa Mama Cyakura. Mama Cyakura no ntabwo muzi. Tayivara. Mama Cyakura w'i Rubavu. Urumva? Hoteli yo ntuyizi. Asohoye amafoto, arayashyira kuri Twitter ye. Nk'umunyamakuru mukuru Karenzi, ntabwo yari yabujijwe kuyafotora. Oya, erega ubundi ahubwo mu ikosa kazi ririmo. mu kazi Yari gasanzwe mu kazi, k'itangazamakuru. yarakoze neza akazi. Aho niho Karenzi yereje amafoto abantu basinzira kuri reception, induru ziravuga. Wala, Karenzi. Ubundi umunyamakuru nyawe ni kariya kazi agomba gukora. Wowe uvuga ngo urabona ngo turagucumbikiye. Kariya kazi kari sawa ariko yakoze. Erekana hoteli ahantu iri. Ahubwo se wari ubakuriye ari we Sabiti Habineza yari arihe Sabiti. muri icyo gihe mwaburanaga, wenda ngo bavuganire? None se Ntaza, Karenzi, ariko se Karenzi, wabyihoreye. ni urugero. We niba Iyo ku gitutu iyo bakira muri hoteli imeze nka Marriott cyangwa Serena, akohereza amafoto, byari kuba ikibazo? Oya. Reka, reka, Byari kuba ikibazo kare. Uwo muntu yari arihe? Inde? Kuko uko Sabiti. bitewe Sabiti. n'aho babakiriye. Sabiti zari ubwo se urumva Baza bavuga Bari ibibazo. bakishimye, ariko wowe Uyu muyobya. Hanyuma afotoye amafoto. Urashaka kumukura mu Akiya Oya, yavuyemo gatoya. Nawe yabigiramo uruhare. Biba bipfuye. Kuko yari kubavuganira. Inde? Sabiti wenda ari kubavuganira. Atuvuganira. Aravuga impamvu yafashe Aho ifoto. bari bakiri mu murongo umwe wo kugira ngo bajyane n'uriya mumama, bajye mu murongo umwe n'umumama. Babonaga umumama afite rythme yo ku rwego rwo hejuru. Nabo ntabwo bagomba kujya contre, bagombaga kujya pour kwa nawe. boss. Bagombaga kujyana nawe. Rigoga asohoye amafoto, wa mumama, nta nubwo ari wa mumama, reka mvuge ngo wa mumama nawe birashoboka ko yashyizweho igitutu gikomeye cyane. Rigoga agifotora ariya mafoto, yahise yoherezwa ubutumwa bwihuse cyane. Abantu ko ari muri tarinyota. Yahise yoherezwa ubutumwa, abantu bahise batangira bati ko tubona ari mu Biryogo, bati ko tubona ari Tarinyota. Tarinyota rwose. N'ahantu Aho bakorera hatandukanye. imodoka hariya niki. Ahita yoherezwa Nawe fata ubutumwa. hoteli ikomeye uyitereke Tarinyota. Kare, kugira ngo ubyumve ko umuriro ntabwo wakaga hariya, wakaga n'i Kigali. Ahita yohereza ubutumwa n'umuntu bita Orege. Simuzi, birashoboka ko nzi Orege isura ye. ni umujyanama Umujyanama wa wihariye minisita. wa minisita. Minisita, akaba ashinzwe n'itangazamakuru. Voilà. Nibuka neza. Ahita Ahubwo yohereza yashinzwe itangazamakuru. Ashinzwe n'itangazamakuru. Ni Niwe Minisiteri ya Siporo. umuvugizi wa Minisiteri ya Siporo, ya. Ahita yoherereza Rigoga icyumba, ifoto y'icyumba. Noneho Rigoga ahita amubaza ngo kunyohereza ifoto yo mu cyumba. Undi ati: "Ko mbonye upostinga uvuga ko urerekana hoteli ahantu iri, abantu bakavuga ngo ni mu Biryogo, iyo Mbona hoteli icyumba gisa neza." Ikikombo n'icyumba ari cyiza. Ariko agahita amubwira ngo kunyohereza iyi foto kandi nanjye ndi muri kimwe muri ibyo byumba, sindimo kubibona se? Ikosa nakoze ni rero ryo gupostinga, ryo gushyiraho ririya. Wa mumama ubwo birumvikana yari ari ahandi mu kindi cyumba. Ubwo yagombaga kuza ari ku yindi ritime already, kuko nawe bahise bamucanaho umuriro i Kigali. Ni gute mugeze ahantu mugahita musohora amafoto? Biti. En plus bisohowe. Gusohora ayo mafoto ntabwo ari ikibazo, ahubwo kuki mwemeye iyo hoteli? Njye n'ubu niyo kintu cyakabaye cyiza. Kuki mwemeye iyo hoteli iri ahantu habi? Ayo mafoto batwereka Keretse mbwiye ngo yayeditinze ayagira mabi, nyamara aho hoteli ari nta kibazo. Njye numva muri kuko ndumva bari aha bari kubwira ati wowe uyoboye ntiwari kwemera iyo hoteli, ufite uburenganzira buyanga kafi ikabaha indi. Burya n'ikipe zije hano muri Sekafa ni urugero, ushobora kuvuga uti iyi hoteli nziza baramuhindurira akajya mu yindi kuko ziba zihari, ntabwo ari ngombwa ko ujya urimo burira. Umunyamakuru ni uwa RBA, iyo biza kuba ari yanta, kuko ndabyibuka yaranabivuze uriya mu mama, kuko abibwira Rigoga ntabwo ari inkuru mbarirano, nari mpari. Urumva abanyamakuru iyo tuhageze hari ukuntu tubanza kuba turi hamwe kugira ngo duhane umurongo bwacu. Nari mpari, ni inkuru nari mpibereye. Hanyuma uyu mumama araza yegera Rigoga aramubwira ngo Rigo, gukora ibi bintu iyo bikorwa na anta ntacyo byari bitwaye, iyo bikorwa n'umunyamakuru utari uwa leta nkawe, iyo bikorwa n'undi munyamakuru utari muri delegation nkawe, byari kuba ntacyo bitwaye, ariko wowe ko kugaragaje isura mbi ibi bifite icyo bigaragaza. Bahise babinyohereza i Kigali. Uvuga ngo already acanye umuriro kuri Rigoga, ariko nawe i Kigali ikibuga bakimucurikiyeho, yakiducurikiragaho ariko nawe bakimucurikiraho kare. Already aho ngaho bisa nk'ibibazo binakomeye cyane. Banagereza no kubwira Rigoga ngo yasibe, numva Rigoga yarayasibye. Rigoga byabaye ngombwa ko yasiba kare. Ubwo natwe nubwo natwe twasaga nk'abigenga akazu, twahise tuvuga tuse ninyashyira hanze ivumbi riratumuka, hakugira ngo ugere ibibazo n'abantu kandi dutangira urugendo rw'iminsi 30 tuzamara aha, reka tubyihorere. Turabyihoreye. Urumva already ari kuriya mu mama yamaze kurakara, yari yamaze kurakara yashaka bitewe n'ibyo bamubwira i Kigali, bitewe n'imyenda barayigaragaje, hoteli barayigaragaje, imyenda yari itaragaragara, imyenda ya La Paris. Biba ngombwa ko ku mugoroba tujya ku myitozo. Tugeze ku kibuga cy'imyitozo, tuhageze, ariko already mu nzira hari uburyo afite akantu ko kuvuga ngo twihute nuzubara turagusiga, twihute nuzubara turagusiga, urasohoka muri hoteli uzarira. Hari uburyo uriya muhungu wabo wa RBA agenda atuje cyane, ari umuntu nyine ubugenda witonda gahoro, aringaringa, wasanga ari nabwo bwa mbere yarakoze urugendo, ariko hari n'igihe nubwa kabiri uwo muhungu, ariko uriya mumama nibwo bwa mbere yarajyanye ikipe. Narivuze uwo mukameramani navuga nti wenda ntiyaramenyereye gukora ibintu bya vuba vuba, ibyo nacyo ugomba kukimenya. Hanyuma birumvikana ko kubera ko babaga muri hoteli iri ahantu ifite bamwe babaga hejuru cyane mu 8, muri hafi muri 7, 6, abandi gutyo bitandukanye, hasa nk'uzarire kuzarira, asa nk'uwongeye kubona ko abanyamakuru n'ubundi dufite tudashobotse. Ubwo icyabaye nuko twafashe imodoka tujya mu myitozo, ibyo birarangira. Tugeze mu myitozo, imyitozo hagombaga kuba decrassage, abakinnyi barakora imyitozo, simba ijyamo ibijyanye no mu kibuga, ndareba behind ikibuga. Hanyuma byabaye ngombwa ko imyitozo irangiye, bisi bari bahaye Amavubi irapfa. Nk'ababeshye sinayigiyemo, ariko ni bisi yagendaga itogota. Ubwo twabonaga ari umusazirwa nayo, ni bisi ubona igenda kabisa ijegera. Nabwo ntibarekarama bati muduhe bisi yindi. Urumva bahageze already bacecetse. Nuza kugaragaza ibibazo bya bisi wari umunyamakuru biraba ikibazo. Ariko si umunyamakuru bigaragaza, kandi abayobozi aribo bakwiriye kubwira abakomite ya CAF bari hariya bati bisi ibibazo ntimubivuge. Muri briefing twari twahawe, ibibazo ntimubivuge. Muri briefing twari twahawe muri cya cyumba kare, nubwo nagiye ngaruka ku byo yakoresheje amagambo akakaye, harimo kutagaragaza ishusho mbi ibirimo kuba i Kigali, bisi uvuga ko ari ingamba. Urumva? Ikindi cya kabiri, umunyamakuru uzarenga ku mabwiriza ugasohoka ukava muri kampu utabisabira uburenganzira, uzasubira i Kigali, cyangwa wowe ubwawe ugakora ikosa runaka, nyabune kuko biri buze kugenda kose ntabwo tuzajyana nawe, uzasubira i Kigali. Hanyuma icyabaye tuba tugiye ku myitozo irangiye, bisi birakwamye. Ikwamye ntabwo ngiye gukabya sama akabya nkuru, twategereje nk'isaha bayikora batarabona umuntu uza kuyikora. Spana mkononi. Kuko haba ari abasirikare bacunga umutekano, ari zo kujyana na spana. Bazanye batiri. Umumotari niwe wayishutse. Umumotari niwe wayishutse yazana batiri nshya. Mwabuze azana indi batiri. Twa twabuze umuntu. Abanyamakuru Twebwe bari bahari bari bifitiye akaradiyo, bakubitamo umuziki w'abana nzambe n'utundi. Abanyamakuru urabuja kugira ngo wihunzenze urebe ko byibururuka mu mutwe ibyo kujijisha, ariko bya nyirarureshwa urabuja ukajya ukubita akakiri wanzeza, abandi bakajya hariya nyine byo kujijisha. Ariko ubibona ko ishyamba atari ryeru, ubona ko ishyamba ryo ritari ryeru kare. Hanyuma dutangiye kubyina, bamwe bagenzi bacu bakoresha imbuga nkoranyambaga mu buryo bwihuse cyane, baba bakameye ya modoka bashyira live kuri Instagram, baba baranayifotoye, ubwo ibintu biba biracitse. Ubwo ready uriya mugore we ntacyo byari bimutwaye, bayifotora yapfiriye mu nzira iri aho ngaho, bati dore bisi twahawe ni agashya n'ibintu bitandukanye. Amakuru namenye, uriya mumama si we wenyine wadushyiraga kuri pressure, nawe yashyirwagaho pressure. I Kigali yagombaga guhita atanga raporo. Ese kuki Amavubi ko tubona abanyamakuru bavuze ko bisi yeze ku yakwamiye mu muhanda bimeze bityo? Ubu urumva yagombaga gusabwa raporo n'abantu benshi muri minisiteri, muri Ferwafa, aya Amavubi yaheze mu muhanda. Hanyuma Hanta, naguciye mu ijambo, twamaze kugera i Douala. Yego. Reka twumve aho isaha igeze, utubwire ibyabaye i Douala mbere yuko tuza no kwerekeza Limbe, ari naryo izina rya operasiyo Limbe kuri uyu munsi. Turacyari kumwe rero n'abafatanyabikorwa benshi bagiye batandukanye. Reka tuze tumikire abadutumye mu kanya gatoya, turaza noneho tuvuye ku myitozo ya mbere y'ikipe y'igihugu. Turacyari kuri bisi yazimye, haza umumotari azana batiri, araza kuba ashitura imodoka. Turaje mu kanya gatoya.